Mama, ntabwo ari wowe nashaka kuyamena, ni ukuri kw'Imana, ntabwo ari Pasi, wowe. Egera hino. Ntabwo ari wowe, ntabwo ari Egera wowe. hino. Shenzi, nindakubwiye ngo umeneho amazi? Mama, ntabwo nabishakaga, ni Regisi araje asanga ndi gukoropa, arankubita arirukanka, none nari ngiye kuyamena. None se wambonyemo Regisi njyewe? Oya, nari nzamutse, none agiye gukata hariya, nabonaga ari buhite nsiga mpita nyamena, nzi ko ari we agiye gufata. Ariko ubundi mwabaye gute? Iyo mikino yanyu n'imikino nyabaki muza kunyiniraho? Mama, Ni mbabarira. imikino nyabaki? Mubabarira ibicyu. Dore ukuntu ngize, dore ukuntu. Regisi we, Regisi, Regisi, ndavuze ngo garuka hano nawe. Wa mushenzi. Reka njye kumureba. Garuka. Urajya kumureba ujya he? Reba ibintu nkoreye, mubanza murebe imikino yanyu. Nabishakaga, do, Ibyo bintu byanyu ni ibiki? Nari nzamuye. Ku buryo watinyuka ugafata mama wawe ukamumenaho amazi ngo muri kwirirwa Ntabwo mukina? nabikora, ni ukuri, ni ukuri ntabwo nabikora, ahubwo ni ukubera ko nari nzamutse ngiye kuyamena kuri Regisi, ahita yirukanka aransi. Regisi, iyi mikino murimo, reba ibintu mu nkozi. Si wowe ubundi ubikoze, si wowe utumye menaho mama amazi. Uraza kumena, umena, umena wundi wowe. Wowe uramenaho amazi nta soni, ngo ni imikino uri kumwe na musaza wawe? Uzi ubwenge buke se afite? Ntabwo nabishakaga. Uranyuka ngo Ma, ntabwo ntabwo ubishaka. nabishakaga, si wowe ubundi uzi ukankubita. Ariko ubundi muzahora mushondana kuzageza ryari? Nari mukurikiye, none nari ngiye kuyamena. Wowe muzahora mushondana kugeza Si ryari? Bireba ibi ngibi, bireba ibintu byose abakoze byose mba Si namubishe. wowe wiyenjeje, si Mwiyenjeho. Byara nabi. Ntabwo nari ndi gukora Wowe ku imyaka ufite gahita. urabona. Wakajijiwe, nta n'isoni, uranavugira imbere zanjye. Ese umumennye amazi kugira ngo ugende gute? Wajya Nase uba ababyeyi. nabishakaga Wajya wowe. uba ababyeyi wanjye. Nase ndamusuzugura? Ntabwo nkorera ko ntabwo. Nareba. Hahise wamumena amazi. Ndebe iki umajije kumbatiza aya masaha? Nase Reba ibyo banjije kunkorera. Amakanzu yanjye, ntabwo ino kanzu nari nyambaye yari nzima. Ntabwo uzongera uyikora hirya. Waretse ubundi baraganaga, ntabwo ari utumye nyamenaho mama, ntabwo. Jewe ndagukomye, wamumena cyangwa wamumenya wowe ubishaka. Ntabwo se none nari ngiye kuyamenaho, ntabwo ari. Uyamenaho nkanjye njye ndi imodoka bari Yewe. kunyoza. Wowe uri umunamba, uri umunamba kuko ugenda woza ibinyabiziga Kubyara byose. nabi kweri. Mbese Kubyara kinyabupfura. nabi, muzakomeza mushondana, iherezo ryanyu ni irihe? Tumukorere iki? Mukora iki se? We si wowe Ziba ubitangiye ziba ubundi. Ntabwo ndi kuvugana nawe, ntabwo ndi kuvugana Si nawe. wowe ubitangiye. Ntabwo ndi kuvugana nawe. Si unsanze hariho, nari nimereye neza wangize. Ubwenge bukeya, buro urumenaho mama amazi nta n'isoni. Uzi ko ntuhagiye neza ku. Ntabwo, ntabwo nabishaka. Pole, ntabwo nabishakaga. Ubwo nyine uri kumbwira ngo pole. Ubundi iyo mikino wajya umwubaha, ntabwo ubona ari mukuru imbere Gusa zawe? akazabasha kubaha umuntu. Uzamwubaha kugeza rya ese? Ayo mazi niba ari njye wafashe, wari ujya kwemena kuri umusaza wawe, nta soni wari Uri ufite? kumbatizaho. Usanze ndi gukoropa se, akaza akanyiyenzaho, ntabwo nabishaka kuyamena uko kumena. Ariko washaka kuyamena kuri musaza wawe. Niwe waje anyiyenzaho, ndimo. Wiyenzaho. Wagiye umwubaha, nagakuruta. Njye ngana Si wowe nawe. mukuru kuri wowe? Gana nawe wowe. Nose sinkuba? Ziba ziba hasi, niko urabubaha, uramumenaho abantu amazi nta n'isoni. Kwasa gusa. Ndavuze mva imbere, mugize bwangu. Nawe mva imbere, mwese muri kimwe, ibi bintu byose ni mwebwe muba mubikoze. Si mama, njye nigeze mbigiramo uruhare? Wigeze none si wowe yirukansaga? Jyana indobo se wambaye, si uko gasaba, fata indobo. Wese Ugende. wayize. Fata indobo. Wowe wayize. Pasi, waretse kurwaza mu mutwe nyine, ufate hano amabere yawe gatsindwa. Gasa gusa. Ndavuze ngo fata vuba vuba amabere ya nyoko, wa mushenzi we. Zamuka se ugabanye induru. Nose si bakubwiye ngo Tuve mu nawe maso. tujyane? Tuve mu maso, genda. No tujye maso. Genda. Genda wenyine, mutajya no kurwana, genda wenyine, genda, ko muhora mushondana wagira ngo mwabaye inkoko. Mama, ihangane, uyu mukobwa nta bwenge, wibyarira abahungu gusa, nta n'isoni. Abana we, si ubu ibi bintu mubinkoreye iki? Nayifure rero, yikuremo ayifure rero, yikuremo ayifure. Sha, reka ngende nyikuremo. Mushenzi, ntuzaze umenyera n'undi munsi. Biri bimeze bimwe n'iyanjye, iyanjye. Wirirwa umenyera gusa nkaho ubona nkaho tungana. Eh? Cyanjye ndi mu rugo, sinzi ko ndi bunaze. Nta kibazo. Uko uzi musaza wanjye yakemera gusigara mu rugo wenyine we? Sinzi, nibikunda ndakubwira, ndaza kuza kubareba. Birabera he? Okay, nta kibazo. Nta kibazo, ndaza kukubwira. Sawa. Nawe birakumenyekana. Sawa, ndakubwira mu kanya. Reba kano kantu. Yego. Ibyo ni ibiki uri kureba? Ibyo ni ibiki uri kureba? Ntabwo telefone ari iyanjye. Ni iyande? Nisanganye nde? Regis umbwiye ngo nyimufashe. Nisanganye nde? Ni ibiki uri kureba ubu ngubu ibi ngibi bimaze iki? Ni Regis umbwiye ngo nyimufashe. Nose ma iyi telefone ni iyanjye reba. Iyi telefone si ngiyi iyanjye ahantu iri. None se kuba yakubwiye ngo fata telefone bisobanuye guhita ufungura bino bintu ukajya kubireba? Si by'amaye se birimo, si bwo akiva hano none arambwiye ngo nimufashe. Mpita ntereka hano, hari ubwo nari ndi kubireba. Va bifata ibyawe nawe. Telefone yawe. Telefone nyisanganye nde? Nicyo kibazo. Bari gusomana bigeze muri phone yanjye gute? Ngawe nyumvira naga ari wowe bishyizemo Regis. Regis wowe bishyizemo reba. Regis ureba. Sureba. Ntareba ibikise niba agwaye telefone ngo mufashe telefone bisobanura kwinjira muri telefone ugashyiramo ibintu bimeze gutyo. Mwese urabona ari ibyanjye murabona bitari muri telefone. Ntuzaze ugira ubugambo bwinshi cyane budafite n'epfo na ruguru. Mana ukuri kw'Imana ari kumbeshyira telefone ni Yesu uyimereje ngo ninyimufashe. Surebe ibintu urimo urakora uretse nza. Umukobwa mukuru urabona kujya gushaka umugabo ukaza kuri gureba ibintu bidafite. Ntacyo ndi kurera gusomana wowe. Ibi bimaze iki? Inyungu yabyo ni iyihe? Ibi ngibi ufatira umwanya wo kureba. Mama ntabwo ari ibyanjye ni ukuri niwe ubimpereye. Kandi ntabwo ari uje ukansigira telefone yawe. Nigusigiye. Njyewe nakubajije kugusigira telefone ni kimwe no kujya muri telefone ukajya kurebamo ibintu nabyo ni ikindi cya kabiri warebagamo ibi. Byari birimo. Beremo ntabwo bikwiye kuri izi mbuga. Warebye ko bitari no kuri rusa yawe. Ibintu byo kuri za Pornhub nijye ubishyizemo cyangwa ni ibintu wirebeye. Wowe ubishyizemo ko telefone si yawe uje ukayimereza. Karangiza kari kuburana amafuti kane nkifatiye. Ubu yaza akabimbwira bimbwira njyewe ubwanjye ntabibonye ntabwo nari kubyemera ariko noneho banumva n'amatwi yawe nayakurubana wanjije. Nta n'isoni wowe. Uri kwiyangiza ni ukuri kw'Imana ntabyo naguhaye kwasa gusa. Yegera gusa. Data Regis mwana wanjye niyo mpamvu wowe ngukunda. Buriya ndakwikundira ibintu by'amafuti nk'ibi ntabwo wabikora. N'aka kashiki kawe. Abashaka kuduteranya. Nagusanze niyicariye. Genda mbateranya se ndakwanga. Genda kwanga. Njyewe ikibazo nakikubajije cyabuze igisubizo. Ahubwo ngo ni ukuguteranya. Regis musaza wawe ari kuduteranya ngo kugira yunguke iki? Ndabizi Saraje amereza telefone irimo ibyo bintu. Ibintu by'urukozasoni njyewe ngweze by'urukozasoni. Sunsanze niyicariye. Sunsanze niyicariye. None wowe ukimara kubibona kuki utakubye telefone ngo uyitereke ku ruhande? Nibwo yarakiyinereka. Urangije ujya kureba. Nta niso ubu ndi kurera. Nibyo yashyizemo. Ndimo ndarera wabishyizemo wowe ubwawe ari we wabyishyiriyemo. Uzaza n'inkano muri uru rugo. Ntabwo ari njye. Wari kubona uzanzanira uwuhe mukwe? Umukwe uzanzanira uri kwirirwa ureba bino bintu ni uwaheye. Reba utuntu kaba kambaye tugufi kari kwitoza. Ndi kwitoza. Ibi ni ibikuri kuko musego w'iki. Ukureho turebe. Ukureho. Kuraho uwo musego nyine turebe. Kuraho uwo musego. Kuraho uwo musego. Ukureho turebe ikibazo. None se ubu wambaye. Ibi ni ibiki? Ko ari ibyo musaza wawe ari kukubwira kugeza aya masaha ukaba uzana akarimi ko uri gusakuza. Ibi ni ibiki wambaye? Ngaho subiza nabyo niba ari we ari kukubeshya. Niba ninjye wakwambitse. Masiyaje pisanzwe suko. Ese pasi nangahe? Nangahe? Nangahe no ugeze kuri angahe? Hindukira turebe. Hindukira zenguruka turebe. Zenguruka. Zenguruka ndebe. Ngareba reba. Ubwo si bwo wambaye iki? Umwana w'umukobwa. Ubu urambaye. Kari byo musaza wakubwira. Arwo njye nyisohokana hano mu. Ayisohokana se iyo bagutumye kuzana igitunguru urahindura wangije. Usiko njye nabona ko umwana wanjye Regis ibintu ambwira ari. Njye naba mwangaza nkabikubwira. Uri kubona ngo afite ubwenge bwo kumuntu muzima. Ese urareba ukazabona uzavamo uwuhe mugore ma? Buriya uzashaka uwuhe mugabo wowe? Ninde mugabo se wamushaka? Nanjye niyo naba nasinze sinamwemera. Siwumva, Siwumva iki komeza se? nawe muretse Ibi bintu muri kureba. nzakwishyura. Reba ibintu wareba. Mana yanjye, Mana waremye ijuru n'isi, warangiza ukamereza iri shyano ry'umukobwa riri hano imbere zanjye. Iby'abakobwa. Wagiye wihangana wangegeraho ukambara neza. Iki se uri kuburana iki? None ugeze nubwo utangiye kunkoza isoni ureba bino bintu by'amaporomo muri telefone, nta soni. Wose urananiwe. Ako Imyenda se ni ujya njyewe. kuyigurira? Ni njyewe, ntago ari Regis ubishyize mangiza Ntukanunge akampereza telefone. Urafata urajya kureba ibintu by'amaporomo muri telefone. Ariko Pasi, ushaka nzakora iki? Ubundi mbwira ikintu ukeneye kuri njyewe. Usibye kubyarira hano se, ikindi kintu azakora ni iki? Kubyarira hano se warayine? Ikindi kintu azakora ni iki? Ndakwiyamye ntabwo komeza unega iminsi. Mbese wowe ntabwo wambaye ngendana ijipo nawe. imeze gutya imeze. Erega Regis, ibi ndavuga byose nibyo. Ndakuruta. Ujye ubimenya, ni mukuru kuri wowe, ibyo avuga byose nibyo, kandi aba akeneye ko uhinduka nka mushiki we, nta soni. Basima, ubu tutarashyanya ni imico mibi ngira. Ese ubu mu bagabo Ubwo tugenda wambaye bose iki? ninde wagushaka? Mu bagabo ari sérieux tugenda, ninde wagushaka? Mu bagabo mugenda doni kuko imaka ukava hano ukajya hano ugiye kujya nkundane n'umugabo Agaki? aho kugira ngo Agaki? Agaki? naho kugira ngo njye mbana n'umugabo Vuga ugendana na ijambo ryose mu mazina yaryo, agaki? Kahava gute? Kandi wangije. Ushaka Njyewe ubwanjye Ushaka kugira abantu nakwikubitira. injiji hano ko gasa gusa. Isoni n'ubugambo Kambaye bubi. ubusa hejuru. Ngegera wowe, nzabona inka iguturutseho. Inka y'iki se kari kuduha ingurube? Ni Regis uri kuduteranya ko wagiye uvugisha ukuri mu Nta buzima bwawe. kuguteranya. Ureba ukuntu wambaye, uri kureba porno Wowe muri Mana phone. ishobora byose, sinzi Mwihorere, umutima inda yawe yiza uri kuvukamo umuhungu basi, nkagira abahungu babiri imbere zanjye, nkagira indaya nkawe wangegeraho. Ko gasa gusa. Ako masu. Umukobwa mukuru. Ukuntu aduteranyije. Nese ubu ngubu Nareba bino Ni iki bintu. nabonye? Ni icyo atiboneye. Ni iki nabonye kuvuga ngo ari kuduteranya? Ni iki nabonye? Subiza. Telefone, amaporono warebaga sinyabonye? Ibintu byo gusoma. Ayo majipo wambaye agera mu nnyo ntabwo ndi kuyareba? Ongeraho kuri n'ikariso wambariyemo. Nta n'ikariso nambariyemo se? Ntayo Wabibonye? wambaye, ndabizi. Urabizi se? Wabibonye? Waje kundumva. Zose. Ugeze nubwo noneho Zose utangiye kuzajya wambara ijipo itarimo ikariso. Ariko si ubu. Mwana wanjye, ugeze aho utangiye kwambara ijipo itagira ikariso. Arimo ararengera, arimo ararengera. Ceceka na toilette. Nawe ceceka, ariko Na toilette ubundi muri Tubirebe salon. noneho ko ikariso iri. Ma birebe, birebe. Tubirebe, haguruka tubirebe. Ma birebe. Oya, toilette. Nusanga irimo nanjye umwishyure. Zose wazikuze. Oya Nta Reji, nubwo agikoresha kugira nemere noneho kuri nawe uri kumbwira niba nta kariso. Yego, ma birebe. Na toilette ntabwo akijyamo yo mu nzu, asigaye anyara mu kadobo umukobwa. Yesu Umwami nyir'ijuru n'isi. Ntabwo ashobora Ma kujya kugera mu cyumba cyanjye wari wabibona? Karimo, Wari karimo, wabibona? ka kadobo Ma wari kagiye. wabibona? Nindamuka asanze akadobo Ma tujye nindamuka asanze akadobo musiga, kandi wa mukobwa we, ndagukuramo iyo kotsi. Banza gusobanurira, ndagukuramo iyo kotsi wa mukobwa we. Ma ni ukuri Ngwino umwana werekane unyica. Haguruka tugende, haguruka tugende, jya imbere, jya imbere. Ntabwo ari Regis muri kuvugana nawe, wangegera wowe kwambara ubuntu bw'impenure. N'ubuno. Imbere, imbere. Harya uvomera angahe? Ni 200 gusa. 200? Ijerekani zingahe? Ndavoma nk'esheshatu, ariko imwe ni 200. Ijerekani imwe ni 200? Ijerekani imwe? Iyo amazi yabuze, amazi aba yahenze. Arajya kuvoma nko kwishyura. Ariko ubwo ari mwebwe n'ubundi hari n'igihe najyanira n'ijana. Uradutwarira ku 100, 100, tuzanira amajerekani atandatu. Nta kibazo, ariko ubwo ubutaha ni ukuzongeza, dore nuko ari ubwa mbere. Hari n'igihe ushobora no muba kuza mama akakongereraho. Ushobora kuza mama akakongereraho, ntawamenya. Amazi tureka ura, ubundi ugenda uyazana. Ese uri mu biki, Pasi? Igufura tuno tuntuza. Uyu musore ni uwahe? Nubona ari mama ngo aze kutuvomera. Aze kubavomera? Ntabwo wabonye ko amazi yaragiye kubura mu gitondo? Ariko Pasi, urumva nkeneye ko wongera ushaka kubyarira hano muri uru rugo? Ntabwo nyumvira mama, kandi none se nkoze iki nonaha? Kandi ma nkoze iki? Wowe uje kuvoma cyangwa? Siko kazi kanjye se. Ko ntakuzi mu bantu bavoma. Ntabwo nzi, ariko njyewe ndavoma. Avomera Niko abantu. kazi. Ako Pasi, hagarika ibintu urimo, ariko ntabwo uri kunyumva ibintu ndi kuvuga. Ma nkoze iki? Uyu musore urashaka gutera inda? Ariko mana ya Nibyo ukeneye? Nta kindi ukeneye hano muri uru rugo rwawe? Naragowe n'ukuri kw'Imana, ubwo wasanga nanone bongeye bakaduteranya. Uyu muntu ubaza ahantu hose. Ariko umuntu reka mbanze nkubaze, Pasi, narakubajije ngo nzagukorere iki kugira ngo utuze, ugeze nubwo utangira kuzana ubusore mu rugo rwanjye. Akose ma urabona natinyuka nkazana umusore hano mu rugo? Namuzana se ubwo urabona uyu muhungu ko ari umuntu nazana hano mu rugo ngo aje gukora icyo ahubwo? None ko wamuhaye intebe, niba ari ukuvoma, ko wamuhaye intebe? Umuntu ushaka kuvoma uraza ukamuhereza karibu, ukamuhereza intebe akicara. Nari ntagiye gufata. Oya, njye banza usubize, umuhereza intebe akicara. Nari mbonye amaso atarabura burundu, none ntegereje ko Regis aza akamuhereza amafaranga n'amajerekani. Ntabwo ari icyo kibazo ndimo ndakubaza. Umuntu ushaka kuvomera umuntu umuhine bakicara ukamuhereza karibu. Nari ntegereje ko Regis aza akamuhereza amajerekani. Iyo umureka agahagarara noneho ibyo muvugana byose mukabivugana ahagaze utamuhaye karibu y'intebe. Nari ndi gufura, nubwo nanamuhaye karibu iyi ntebe yari iri hano. Yari iri hano kuva mu gitondo. Akoma ubu koko. Reka nkubwire Pasi. Mbabarira unyumve kandi ntandashaka hano. Inda ivuye. Ubu urareba ukabona aka gasore gahagaze imbere zawe, aka gashyano, reba ko kanambaye n'inkweto. Uri kureba niko kagiye niko kagiye kugutera inda koko wa mukobwa. Wagiye wiyubaha. Nakisuzuguza kano kantu kanteye. Kanteye. Waretse kuvoma se, kuvoma baguhereza intebe ukicara hano. Umuntu ugiye kuvoma bamuhereza intebe akicara. Nuko intebe nari nyisanze hano. Iyo muvugana uhagaze. Iyo muvugana uhagaze nicyo kibazo mbaza. Ariko ma nukuri kwimana tugenda muri quartier yose tubaze ko kano gahungu baburetse sha baburetse. Akoma nawe genda va hano. Ngaho reba nari mbizi ko ari wowe wabikoze. Nari mbizi. Akira ibikapu byawe. Fata ibi bikapu byawe. Bigenze gute? Haguruka ugende. Nazakutera boyfriend wawe yibagiriwe hano. Nazizo kutera niza. Akira utaza kuzisiga. Ubu ntago ari wowe ndikubwira wasano. Hari inda nkeneye hano muri rugo. Inda siriye twagiye ukapimisha tugafata nura mungu tukazenguruka muri karitsiye. Musaza wari kukubwira ngo fata ayo mabyi y'ama ekuteri cyangwa nyavuruge hasi. Cyagize ngibyo ntago tubizi. Ibyanjye se ni. Hanyuma aka kantu ni iyo ntago ari inda urabona adatwite sinamupima. Yesu umwami nyagasani ndaruhire Haguruka wa mushenzi we wanjye ugeze nubwo utwara inda wa gicucu. Utu dukoni turi kwaka cyane inda igeze mu mezi 4 kugaseruza. Utwita inda y'amezi 4 wagegera we. Ariko kubyara nabi ndarumbije mama Regis we.